ariko izo politiko manipulasi uretse gatoya izo ni mekanizme de defense ntabwo uri wowe nyine ntabwo yego ababyeyi bashobora kugusigara ariko ntabwo wowe wenyine bawitonze abantu baragusize baragusize se bagusize ubayeho kuberabo ese kuki ngiye cyo kugukora uretse gatoya wowe ntabwo ubayeho kugwa wobayeho ntabwo wowe kuberaba nari nyiri gusobanura witsa kuriza mana ntabwo wavuze kucuruzi kuma women umutwe mana ntabwo wavuze kucuruzi kuma iyo kumigugana abantu urakoze cyane akoseje Kuki warakaye? Kuki narakaye? Eh. Hari impamvu narakaye. Yes, of course, Komitsi yo Pepino VKF, of course, King of West and Ambassador of Upcoming Artist Mutoto Butamwa na Ngenda Talkative to Travoka butindi nyirubwite Venus ni kuri Magic wa ndavuzwe mu byashwe. This is The Fry TV. Nkuko musanzwe mumenyere rero ahanga haniho muri mbaza nkubazi haba hagenda hameneka ibintu by'imiriro. Nkubwira ngo ni imiriro ni nkubwira ngo ni fire dead na dead. Kamaro Yola yola Nimeze bite Ni sawa yola Uyu munsi none ndashaka kugira ngo uhereze microphone ubone unyobore kino kiganiro hari kibazo Shaka kuki yobora birangora kubera ko nta permis yacu mfite Ariko urayihaye nta kibazo Namukanda y'ikiganiriro mfite mbabarira Ariko urayihaye pe Ako ni ntebe cyangwa ni imburubete Cyane ari ntebe kabisa Oya ndashaka kuwo mu Rwanda Oya ndika no kumunyira Je kandi cyako namubwiye kamaro ngo reka no kuri burayi n'utse umuntu nawe reka yandega bigakunda nawe yandega iyo uri hano umuntu oya ikibazo umuntu uri hanze ntago yakugenda yana gutangira ikirugo ngo ajya urakugendaho ariko utatswe umuntu uri mu Rwanda bro arakugendaho akavuga ati ngiye kamaro uri ya muntu bagomba kumukonjesha Oya ngiye reka mbabwire cyane reka mutuko umuntu uri burayi wambeshye Oya ukuri mu Rwanda Oya reka nuri watsinga tukuri burayi aragasomeza ubugaramaganga urumva Akaryimishuno ya nyina gene yigire gute Akaryimishuno ya nyina ari mbisi Yesu Kristo ari nipoko uwo muntu ntagari we natukaga Wana tukaga ni mfura inshuti yanjye umva ako nago mutse gatutse ah gatutse kabana beza agasomeza ubugaramaganga umva rambabwiza ukuri njye mbabwiza ukuri ikintu ngo bakugira abantu manje Jacky ndo umukobwa uri serious uri igi crazy uri igi crazy kandi mu buryo bwanje ibyo byose nkora narinze kuri serious ko muri serious banzu nyumve ibyo byose nkora birangaburira Nazagira umuswera wa nyina nzana ubugoryi ngo Jacky ngo ngukini ibiki umunwa ni wununze ntazagira umuntu mbangamira ngaza ntangira umbangamira cyangwa utunze ni utunzwe n'urugingo ruri munsi y'umuntu ngewe nuzwe nuzwe urugingo rwose rundi kumubiri rwose ruranunze amaboko umunwa amazuru amaso byose ariko urugingo urugingo rw'amafaranga menshi uretse gatoya nyege ndi kumva batoze urugingo ukoresha rukwinjiriza kurusha izindi ngingo zose n'uruhe umunwa ariko gimuno sucyanutseho man ukanyata kukanyereka yuko ndusha ubwenge ukanyereka uburyo kingushaka kunyigisha ngo urabona ufite angahe wowe unyishyura yihenzu uranyambika urangaburira ushinzwe iki wowe muri life yanjye uri igiki kutanandinza umuteka kora n'ikintu mariye man gutuka ahubwo ntunahuye n'umunza n'umutwe nawe umena kujya ubona ubone aho mbera mu bimana umuntu nakubabaza ndongereka ngo utere story umuntu nakubabaza ndumubwira ngo reka mubwira kandi uretse maze mugura ngiye kugugura kandi ikintu uko muri genge yange bafunga mu muntu azizu umuntu umva nkubwire sha nawe uzafunga nkubwira kandi reka mubwira kandi nanasabe aka kantu ngiye kukubwira cyaka ko na boro bagakata oya ndikubwira hano cyangwa nze kubikubwira nze kubikubwira hanze nze kubimbwira hanze turi hanze wineza abasukura banyina Jacky wibwira yuko Sky2 uze kuza kubimbwira dusose mu kiganiro waretse nkabikubwira mu kiganiro wigaragaza intege zanjye nye kugira ngo bitazagaragara wigaragaza mu bintu nshaka none ngiye mu bintu nshaka ndashaka kubibwira abanyarwanda banabyumva none nakatire nabo bantu Jacky yemerutse kujya muri libo nsanga hari umuntu wita karinshuti wawe yagutangiye report none se wowe warugiye kureba wowe kwa muri wapi wapi nyine uretse gatoya abimbwiwe niki njewe impamvu mbimubwiye aka kanya mbimubwiye umuntu wita karinshuti yawe yagutangiye raporo agutangiye raporo arangije njewe impamvu babimbwiye kuri bore mwese uyu mukobwa kajya avuga ngo muri basaza biwe none se Sky2 uyu mukobwa bimeze bite
ari tayari mu mutwe ndabwira ati mane ntari birigiwe ni umwana mwiza ibintu avuga n'ugwiga ubuzima none se kuki uyu muntu ahora mugendaho ndabwira ati rafande ukuntu ibintu bimeze uyu muntu uhora uregu uyu nguyu ubwo afite ikindi kintu amukeneyeho cyangwa se kitari cyiza gusa icyo nzi kuri Jacky aba yitwikira abakora showbiz urumva rata Jacky uwo muntu rero uhora ukugendaho ukwiriye wowe kumukwiriye gukapinga dating ni wangu Jacky bamuhinduye canopy uwo muntu rero kintu namurabura kandi mukubwire reka nkubwire ntago navuga izina gusa namumenye gusa kintu namubwira arebe imureba agende gaki sinjya nkangika my brother sinjya nkangika nyine ikibazo ibyo bintu buretse gato noneho Jacky reka barimo baransiza umubiri wanje ituretse gato ayiwe urasetsa urakoze cyane sinzi mpamvu nyine nge numva ko wenda wanabigira n'ibintu bya dani ubundi wa mugani niba umuntu akubwiye ukamutahura ngo umutere n'urushyi wamwihora kujya ryo kuramo ibyaha by'ubugure nese ubundi naba ndi mubiki nge rero ino beach man yanakariza igihe se ntagiye yanakariza niba ari kugira ishyari ku bwiza bwanjye ndata akaba ari kugira ari kungira ishyamba urumva arimo aragira ishyamba ku bintu bingaburira nsohora ifoto ikangaburira nasohora video ikangaburira nacuruza umunwa bikangaburira nta mukobwa wambara neza nkanjye uwo ngo yirwa acuranga umunwa avuga murusha kwambara musha gusa neza hasi hejuru urumva banza wumve akoma nk'umushinga wa Kamaro oya oya ushobora gukora boro bita ngo testi kuma festival urumva urumva abantu bakajya baza mukihuzamo abakobwa benshi urumva mukadutestingisha nge ntabwo nacura kubeshya umuntu wanjye nka Jacky ahubwo n'amavuta ikoze kino kiganiro nabanza amenye ngo No, I'm not going to be able to do it. Jacky, ibi byo tubyorera oya witonze ubundi sengengura muri ribo nica mu ijambo nange ntago nkora muri ribo nica mu ijambo nica mu bandi bafunge bindi bandi bafunga biri sereka nkubwiza ukuri reka nkubwiza ukuri imana mfite imana yanjye yandemye yansize muri ino singiye nyine banzu nyumve witonze ntago nkubabagira abanyarwanda bakwemera abantu babitoze ko nje ntago turi kumwe nsaza mu mutwe uri wenyine nje ntago bari uretse gato uri wenyine ntago uhari uri wenyine hano wicaranye n'ibibabi wicaranye na nyabingi wicaranye na satani wicaranye n'ibiki wowe ntago wicaranye n'abantu wowe buretse gatoyi ariko izo politiko mani buretse gatoyi izo ni mekanizme de defense ntago uri wowe wenyine ntabwo yego ababyeyi bashobora kugusiga ariko ntabwo ubaye wenyine abantu baragusize baragusize se bagusize ubaye wo kubera bo ese kuki ngiye cyo kuvuga buretse gatoyi wowe ntabwo ubaye wo kubwa wowe ubaye wo ntabwo ubaye kubera ba nari nyiri gusobanura winsa kuriza mana ntabwo wavuze kucuruzi kuma wimena umutwe mana ntabwo wavuze kucuruzi kuma iyo kumigugana abantu urakoze cyane je urajya hese none se ngaho nyumvira akose Jacky wowe ese ubaye isura Sky2 ndakumva iki wabaye wowe wenyine wakicaye abangabo bagura buretse gato abangabo bagura iyo kuma yawe ntabwo ari abantu ntabwo ari abantu se ntabwo ari abantu ntabwo ari abantu ni yawe nyine igurwa n'ibisimba se iyo kuma igurwa n'ibisimba ariko se ngwino rata ngwino rata ngwino Jacky ngwino tubwire igiciro kikuru umva ngwino ngwire rata ara stopping ibiki biri muri show abantu tunabaye nuko umva nkubwire umva Jacky oye cyara hano umva hano umva no umva umva nkubwire nabaguzi baguzi yo kuma wenda wenda simba umva oya bureke ari gisimba cyaje kiguriyo kuma yawe ariko wabwira baze nangu kuri kose
byose birangire nandi gutanga ukuri uri gutanga ukuri mani wakicaye ukuri uri gutanga wakicaye wowe ahubwo nandi wakicaye ndicara se ahubwo mwe mwicaye njenge kuguhanurira wese uri mu profeti reka mbabwise ukuri reka mbabwire urumva cyane nandi gutanga ukuri ba witonze cyane gutanga ukuri ese kuri kuburana ijambo navuze ari cyane nyine cyambere nge bona shaka kuvuga buretse ikintu cyambere nakeneye kuvuga nukuvuga kuri wenyine nanga siri wari wenyine uri kumwe n'ibisimba wari wenyine uri wenyine mu bwebuzima buretse gatoya uri wenyine mu bwebuzima mukambabwira wari uri wenyine gukambabwira ese Jacky ni wowe mfubyi wenyine mu Rwanda gaskwere man wowe ni wowe mfubyi wenyine mu Rwanda gaskwere man We're not going to be able to do it. Abo bantu barakubabaje umuryango waragutaye ababyeyi barapfuye nkanwe ibiki shikumubwira nyamara ibintu ndi kukubwira nyamara ibintu ndi ntakurwa nyine kubera ko nagubana n'ibisimba ndashari kuvuga uri kuvuga ibiki mu gihe cyari cyo cyose urakoze cyane urakoze njye urakomeza unuka ariko nange ndakujomba umunwa I'm going to go to the house. Tujye kugikorana none njye aguye n'ikiboneza mvugo ugira ngo nitariki yo kubesha nsobanurira ibintu biranahindutse nsobanura uburyo uri wenyine wari wenyine gute nsobanura uburyo uri wenyine uri wenyine gute urakoze cyane ntaribi uri wenyine mu buye buryo sharambaze mbira abantu birangire ndi wumva ari kintu mvuze wongera usimba kuvuga ese wongera ngo iki mana wora vuga ibiki wakoze akazi kawe nk'umwe barakuzura iki hebe kwiyebeje mu buye buryo tuza mu buye buryo none nabyo kwiheba hano igihugu I'm going to go to the house. Nubwira uburyo bakuripotinze none natangiye kuzubara kuzaho Sky2 basunaza kumbira ibiki basunega amatwi ibiki nega amatwi gukoranya naguteze ibyo wacurangira kumvishe ahubwo wowe uburyo ucuranga shiti yabayita gutukora iyi yita gute ahubwo sokora iyi injyana se yo kumva yuko bavuga wenyine yo nihi kandi ngeri nge wakoze umunwa nange narawukoze ariko ngaho ukore tubirebe Ndebe kundushijwe rirere. Oya nago nikurusha. Ndagukina mu bwongo kandi wungiye gukina n'ubwongo bwawe. Sharanye ndakina mu mutima. Okay, nange rekanye n'ubwongo bwawe. Nare dukina mu mutima wa nakibaza. Nari. Ubaho wenyine gute? Ubaho wenyine gute? Yego. Uri ku isi wenyine. Iyo nchonje nawo bimenya. Twagiye. Ishonje nawo bimenya. Sovuze ngo mbaho wenyine gute dutangira amasomo sasa. Ubaho wenyine. Iyo ishonje nawo bimenya. Nawo bimenya. Iyo ugiye kuri botique kwa kibiryo. Mbona korea yanjye nkajya nkagenda urakoze nyine nico kintu nyine ndi kukubwira ngo abo bose ni abantu ndimo ndasubiza umuntu menya ko nyine wowe utabaye wowe nyine si wowe ndi kubwira mani wowe comment ninge wayite ninge wate comment cyangwa yatewe nabandi abo se bate comment ntagara abantu witsaraza mani babarira ndaguseraza umwuka ndawukumaramo nta kibazo
Asa ukuri ko mana abona ngiye mikoro byiro shako zirya. Niba gucuranga birangiye urangiye. Oya, wowe urambira injyana ukore. Nge basubambyaye nubwo ari mu butaka. Ngaho urakoze ndajya kumubaza iki se? Nge ni umuzuri. Nge wese mfite ubushobozi. Ugira aho arikora. Ugira aho ga. Yego. Ubundi kubera iki mutumvikana ku bintu? Birakwiye ko Jacky ajya kumbuga nkoranyambaga akibasira umuntu akamutuka cyabirakwiye ko ibyo bintu. Hanyuma ngiye kuba nyibasira. Kamaro nagire ikira kubwira ko ibintu tukoze hano. Turi kuvuga hano. Nambwire. Wowe twagashatse ubwo ikinyonyoko urumva?
uracyanga noneho tukubwiye ngo utange ikinyonyoko nawe birakunendera kugitanga urarakara none se bizagenda gushe akwere iki wena iyo kintu kimukoroze ibiki binkoroka ikintu cyangwa rose nukuba wowe wewe wafuse nguri wenyine kandi ubana nabana nari ngire kuvuga ariko uri wenyine se nabonye kutane kudatuka akaraska tunarinzwe watakaje amavisa abiri ariko nsanze Jacky yaratakaje umunani nari ngire kuvuga mani kuba nari ngire gutanga ubusonaje nuza akaba ari kunca mu ijambo ndumva ngiye nakosa mfite ako Jacky reka tukirebe ndumva hano nari nashatse kuganisha ntabwo bari mwahumva wajuha mikoro gaciro nka gaciro ha mikoro Sibyo. Iyi mikoro uyikubisa z'inshuro ebyiri. Ariko wafata indi mikoro urumva ukayiha agaciro. Wafashe n'iyi mikoro yo mu kiganiro nayo ukayiha agaciro kuko agaciro iriya mikoro. Bibaye byiza mwayimfatira. Ariko Jacky ndayigufatisi, ndayigufatisi. Ariko iriya yindi urayifatira. Ahubwo aranatwica. Ariko ukuntu bimeze urumva icyo cyose dushatse kuvuga. Buriya ikintu arabura abantu we njewe rata umva rata nkubwire umva nkubwire kabuti ikintu njye nashatse ngo ni cyakoze amazina bo ibaze ngo umuntu yitwa kabuti yavuzwe mu byahishu uko tavuzwe mu itangiriro se umva yakamba ikandabura abantu we wiza kumbwira ibintu buretse mbanze nkurabure ndakurabura abo bantu se ndababwira ibikingiye ngize umwanya wo kukubona umaze iminsi wanga kunyitaba kandi ejo bundi waranangambaniye utanagira ngo ntabwo ngufite beef ahubwo kandi ari wowe bakubaza ngo ninjye gukora akazi muri turu di rwanda ngo Sky2 ni umusaza mwanyumvira ko se mufite ikibazo na mikoro cyangwa mufite ibibazo mu mitwe yanyu mikoro ni material ntabwo ari umuntu come on none se ubwo wizo beef uzizanye erega beef uzizanye urumva Jacky umuntu araza akakwiyenza akakuvuga nabi muri comments wowe ukahita uhubuka ukahita umutuka akahita kujyana he muri ribu ayo magambo uvuga rero uri kuvuga gutyo iyo ugeze hariya ujya ubaza Sky2 ejo bundi yavuye uricara ukiga nyine biriya biporo nyine umva nkubwire Jacky nyine impamvu Jacky reka njye ubwo mvugire Jacky Jacky ibi nakora ni showbiz buretse gatoya buretse ibintu Jacky akora ni showbiz ariko nanone barakubwira ngo ese showbiz yanyu muri ribu niko kuntu bakubwira wewe ngo ese nimba mukora showbiz yanyu niyo gutukana waza tuko umuntu muri kumwe live munarwane ajye kukurega ariko ni wicara nkahangaha ukaza ugatuka umuntu karashyiramo izina ryiwe iyo afa akasa ko ka video aragenda akavuga ati uyu muntu anyongereje ubuzima niko babyandika muri libre iyo ajye kukurega akurega yuko wamwangirije ubuzima ati ngewe Jacky yanutse kuri mama kandi mama wanjye byagenze gutya na gutya we aragenda nono ikintu we cyita kigufata itegeko riraza reka kuvuga ati uwase jasheri arya jasheri uwase jasheri yaranutse ibi nibi anyangiriza ubuzima ndetse anatuma n'akazi kanjye gahumba icyo gihe ribiti ivuga ati uwase jasheri itegeko iri niri riraguhana ati wowe uwase jasheri kubw'itegeko iri niri no kuba waratutse uyu nguyu n'uyu kandi ukaba nta bwumvikane bwajemo hagati yawe nawe atarigeze naza hano ngo agusabire imbabazi uwaceje sheri bugiye imvuto uzi wo bagutaye imvuto bagukubita atarane ijuru uzi iminsi 30 ikintu uvuze ngo niyo kugira ngo bagukore investigation kambabwire kakana kambabwire nyuma yo kumenya ibyo bintu utubwire Jacky uwa kompoje mu izina rye wenda ikiza cya Nadia ntari biryiwe wenda we muri gupfa oya wenda muri gupfa dumba ndabeshara muri gupfa umugabo ninde wamubanjije amana umenye ko Nadia niba yaguhararutswe akaza agasanga ikuma ya Jacky asubundi wayehuti urakoze cyane wamfura akazi niba yaramuhararutswe akaza ku wundi imbabazi se izi mbabazi se ko babizi neza ko nta gitima kibi tuba turi kuraburana urumva ariko ikintu njye nabwira abantu mani nta byadanje muri showbiz tuba dushondana ariko nta gitima kibi urumva
tuba turimo turagira gute twishakira umugati.